Munyana yakomeje tubwira ubwuzu yatewe no kumva umwirongi wa Ntwari. Umwirongi waryoheraga amatwi ya Munyana kurusha amajwi y'ibyaremwe byose. Bivuga umwirongi wa Ntwari wanyuraga Munyana kurusha amajwi y'inyoni azindura abantu mu cyakari. Umwirongi washimishaga amatwi ya Munyana kurusha amajwi y'umugezi anyura mu kibaya mu gihe cy'ijoro. Umwirongi ni ryo jwi ryiza ryari ryaranyuze mu matwi ya Munyana. Munyana yarakomeje aratubwira ati, nabanje kugira ngo ndi mu nzozi ibyishimo binyuzura umutima. Ibyo byari bimpagije kuko nari sinari nshaka kugira umugabo niyegereza. Urwango nari mfitiye abagabo bose rwamiraga urukundo nakundaga Ntwari. Nashatse kwirengagiza ko uwo mwirongi ntawo ndi kumva, ariko bibi by'ubusa kuko umwirongi wa Ntwari ntabwo wahaye ubwonko bwanjye amahoro. Urukumbuzi n'urukundo nari mufitiye byari biri kuganza umutima wanjye. Nuko gakura arambaza ati, ninde uvuze umwirongi kuriya ko acuranga agahinda kenshi? Sinari nzi impamvu yako gahinda nubwo nakekaga ko ariko nawe akumbuye. Gusa undi mutima ukambwira ko ari urukumbuzi afitiye umuryango we. Nasubije gakuru umubwira nti, umutima wuzuye intimba n'ubushyinguro bw'amajwi y'agahinda niba atari urukumbuzi ucuranga uriya mwirongi akumbuye urukundo rwa kera, kandi nta cyizere afite ko azongera kubona urukundo. Agahinda kari kuzuye mu mwirongi ntikatumye gakura atuza. Nuko arambaza ati, ese ari urukumbuzi n'urukundo ni iki kibabaza cyane? Igisubizo cya nyacyo nari kukimenya gute? Mfite urukundo n'urukumbuzi biri kugurumanira mu mutima wanjye. Nari nzi ukuri kuri uwo mwirongi. Naramusubije nti, urukundo n'urukumbuzi ni inkota zityaye ku bugi bwombi, zica imitima cyangwa zikayikiza. Umutima ukumbuye uwo ukunda nta kindi uhumeka uretse agahinda. Uriya mwirongi wumva uravuzwa n'umutima uri kurira. Gakuru yaranyuzwe nyibutsa agahinda turimo, ambaza ati, se turava hano gute ko ntangiye kubumbura mu gukumbura murumuna wanjye? Ndi kumva mfite ubwoba bwinshi. Ubwoba yari afite nari nzi igisobanuro cyabwo. Yatinyaga gusiga mwene nyina kuri iyi si. Isi yuzuye abantu bahindagurika bafite urukundo bagatanga urwango. Abantu baha birengagiza ukuri bakubona. Ninde utagira ubwoba bwo gusiga uwo akunda mu isi nk'iyi? Isi itagira yuzuye abantu beza ariko bakigisha ibibi. Nubwo gakuru yari umwana amaso ye yari amaze kubona ndetse no kumva byinshi ku bantu n'ubuzima, nagerageje kumumara ubwoba amubwira nti, wihangayike, ibisekuru n'Imana biraturinda. Umwirongi wari ukiri kuvuga Ntwari awuvuza nsatira. Uko numvaga ijwi ry'umwirongi risatira umutima wanjye wuzuraga ubwoba, nari ndi kumva nahamagara Ntwari mu izina rye, nakwibuka ko atumva. Nkareka kuruhira ubusa umwirongi wegereye akazi twarimo. Njye na gakuru twumva ikintu cyikubise hasi. Umwirongi ntitwongera kuwumva. Mbaza gakuru nti, ese uri kubona iki? Gakuru aransubiza ati, ndi mugufi ntabwo ndi kubona hanze neza keretse mpagurutse. Guhaguruka ntabwo byari kudukundira kuko imigozi yari iduhambiriye ntabwo yari itworoheye. Ibirenge bya Ntwari nabyumvishe birenga. Nuko nongera kumva umwirongi uvugira kure mvugira mu mutima nti, urabeho Ntwari we. Nariruhukije gakuru arabyumva n'amatsiko menshi. Arambaza ati, ko wikije umutima wibutse iki? Naramujijishije nuko ndamubwira nti, nibutse ko ntakurangirije inkomoko y'urwango ruba hagati y'abaryama ndetse n'abaseka batiyigize. Nimara kuyikubwira nibwo uramenye icyo turi kuzira. Gakuru nawe yaributse arambwira ati, ngaho komeza urupfu rutaza nkapfa n'amatsiko. Naramusubije nti, humura ntacyo tuba. Sinari nzi ikiminsi hatse ariko sinagira gutuma gakura buri icyizere. Gusa inzira yacu yari yuzuye umwijima. Tutakiri inshuti y'urumuri, nari mfite icyizere ko hano hamwe mu buzima bwacu hari urumuri ruke ruraza kudutabara tukava mu icuraburindi ryari rigose umutima wacu. Nakomeje kuganirira gakuri inkomoko yacu ndetse n'intangiriro y'urwango hagati y'abaryama n'abaseka batigize.
abavandimwe babiri baraza ababakomokaho urwango narakomeje nti abami bari bafite ubutware bwose mu biganza byabo nta kintu bashagaga ngo bakibure abantu bo mu gihugu bari ababo ndetse udasize n'ibiri mu gihugu byose byabaga ari iby'ubwami ubwiza akayigire yaratunze nabwo bwari mu butunzi umwami atari kurenza ingohe kayigire na murumuna w'umwamikazi batangiye bibwirana murumuna w'umwamikazi yamubwiye ko amuzi atamuzi ku buranga gusa ahubwo amuzi n'izina arakomeza amubwira ko we yitwa Mihigo kayigire n'ikinyabupfura cyinshi aramubwira atufite izina ryiza Mihigo aramushimira yongeraho ati nawe useka neza ndetse ufite n'ijwi ryiza harahirwa njye uzakugira umugore nkajya ndeba inyonseko yawe buri gitondo izuba rikarenga numva ijwi ryawe umwamikazi yamuciye mu ijambo amwenyura areba akayigira abwira musaza we ati nawe reka gukabya urota ku manywa ibyo byo ko azakubera umugore ubikuye hehe kayigira yarafite isoni ndetse agomba icyubahiro umwamikazi Mihigo yarahanze amaso ubwiza bwa kayigire nuko aramubaza ati se wowe ntiwakwishima umbereye umugore Mihigo yari yoroheje ijwi urukundo ruri kumusaguka ku maso umwamikazi areba kayigire bombi bari bafite amatsiko y'igisubizo kayigire yari agiye gusubiza Mihigo kayigire ntiyarazi icyo kuvuga kubera isoni n'ubwoba yari yubitse umutwe nuko umwamikazi abibonye abamukuru aravuga atariko nawe Mihigo ntugasebye umwari umubaza ibibazo nk'ibyo mu ruhame ibyo zabimubaza mwiherereye cyane ko uyu munsi aribwo bwa mbere muhuye Mihigo arakorera arasubiza aterega nawe ubaye ngiye wakwishimira kugira umugore mwiza nka kayigire umwamikazi yaramwenyuye nuko aravuga ati ndabona amasaha uhuje imyambi reka dusubire ibwami ijoro rita dusanga mu nzira umwamikazi yarahagurutse na kayigire arahaguruka basezera kuri Mihigo Mihigo afashe akaboko ka kayigire yanga kukarekura aramubwira ati ndumva n'inkore kukagenda ndasigara ndi igishushungwe kukubona unteye umugongo ni ukubona umwuka mpumeye kuri kunsiga ni ukuri ndakwinginze guma iruhande rwanjye kayigire yarashaka kumwiyaka ariko ntiyari kubikora nuko aramusubiza ati ntabwo nabasuzugura ariko umwami arankeneye ngomba kumuguma iruhande nkamufasha imirimo y'ibwami Mihigo yakomeje gufata akaboko ka kayigire ariyumvira yibaza icyo yakora ngo agume iruhande rwa kayigire nuko yunguka igitekerezo abwira kayigire ati ntabwo ndasubira iwacu ubu ngiye kuzana kubana n'umwamikazi ibwami kayigire yaratunguwe amubuza amubwira ati ntago ari ngombwa witererana ababyeyi bawe ahubwo n'ujye unkenera nzajya nza tubonane Mihigo yamurekuye akaboko amuhanga amaso aramubwira ati nta wundi muntu uri mu isi nkeneye iruhande rwanjye uretse wowe ngo ufite iruhande rwanjye nta mwijima wazataha umutima wanjye kandi ibyo ni byo ababyeyi banyifuriza ndagusabye reka tujyane ibwami kayigire yari yarenzwe n'amagambo nk'ayo nuko atarasubiza umwamikazi yagarutse aho bahagaze arabaza ati niko kayigire wemeye kuba umugore wa Mihigo ngo nigendere kayigire yihutiye gusubiza umwamikazi ati mbabarira nyagasani nuko kayigire atera intambwe aragenda umwamikazi asigarana na Mihigo aramubaza ati mwari muri mu biki Mihigo aramwongorera aramusubiza ati ubu birahindutse ntabwo ngisubiye iwacu ndajyana nawe ibwami afata ibikoresho byakomeza amubwira ati umutima wanjye ntabwo wabutuje mu gihe ndi kure ya kayigire rero nyemera tujyane ibwami mube hafi ndusheho kumumenya nawe arusheho kumwenya umwamikazi yamwenyuye agira ati Mihigo ese urwo ni urukundo gusa uri kurutisha kayigira ababyeyi bacu Mihigo ntiyari afite byinshi byo gusubiza yateye intambwe asiga umwamikazi aho ngaho nuko umwamikazi nawe arakurikira ubwo bafatanye urugendo bageze hagati umwamikazi atoranya umuja amwoherereza ku babyeyi babo amuha ubutumwa ko akugomba kuguma ndetse amusaba gukomeza kubitaho umuja yajyanye ubutumwa abandi bakomeza urugendo kayigire yajyanye n'abandi baje ahereza umwamikazi na Mihigo umwanya bombi bagenda baganira
ntibatinze kugera ibwami. Mihigo ntabwo yari kwinjira ibwami atabanje kujya kureba umwami ngo amumenyeshe ko yahageze. Umwami yateguye ikirori yakira Mihigo n'umwamikazi. Umwami yari yishimiye Mihigo cyane kuko nta nubwo yaramuherutse. Yabanje kumubaza amakuru y'ababyeyi, Mihigo amusubiza ko bameze neza ariko izabukuru zitaruboroheye. Umwami yakomeje atebya ati se nturabona umukobwa ngo tugushyingire ko mbona umaze gukura. Mihigo yasubije umwami azimiza ati nyagasani abakobwa mbabona buri munsi ariko umutima ntushima. Gusa umwijima wari umaze igihe wuzuye umutima wanjye uri hafi gusandaguzwa n'umucyo wamurikiye aho iwawe. Aho iwawe niho hazava izuba rizirukana ukwezi. Umwami yari yamaze gusinda ku buryo atigeze asobanukirwa n'ibyo Mihigo yamubwiraga. Ibirori byarakomeje, umwamikazi arananirwa ajya kuruhuka. Mihigo n'umwami bagumana mu gitaramo kuko bari inshuti cyane. Mihigo nawe agera aho arananirwa atsinda urugamba rw'abataramyi, asaba umwami uburenganzira ajya kuryama. Umwami asigarana n'umugaragu we yizera cyane. Umwami yakomeje gusoma ku gacuma yitsa imitima. Umugara wabyumva nuko umugaragu aramubaza ati nyagasani ko witsa imitima ni icyo ushaka? Umwami aramureba abanza gusoma ku gacuma nuko aramusubiza amubaza ati si uri umwizerwa? Umugaragu yasubije n'ubwuzu bwinshi ati nyagasani ni iki nakugomeye cyatumye ntakariza icyizere? Umwami arakomeza ati nshaka kugira icyo mfasha. Umugaragu ati nyagasani ndi nde wo kwaka kuguha icyo ushaka? Niba n'ubuzima bwanjye bukeneye nabwo n'ubwawe nyagasani. Umwami yari yumviriye nuko aramubwira ati genda ubwire Kayigereza hano ndamushaka. Umugaragu yahagurutse yihuta kuko icyifuzo cy'umwami aba ari itegeko, mu gihe itegeko ry'umwami riba iteka. Umwami yagumye aho ategereza ko icyo ashaka kibona. Umugaragu yagiye yihuta agera aho abaje baryama nuko abyutsa Kayigire amusohora hanze. Kayigire aritanguranwa ati reka nitegure nze ndi umwami ndeba umwamikazi ntabwo namugera imbere meze gutya. Umugaragu amusaba gutuza amubwira ati ntabwo ari umwamikazi ugushaka. Kayigire amuca mu ijambo avuga ati ninde? Umugaragu abanza gutuza nuko aramusubiza ati ni nyagasani umwami w'igihugu. Kayigire yagize ubwoba yibwira ko igikomangoma cyahuye n'ikibazo, umwami akaba yarakaye. Yashatse kugira icyo avuga ariko umugaragu ntiyamukundiye. Umugaragu yahise amujyana Kayigire agenda yibaza impamvu umwami amukeneye iryo joro biramuyobera. Bageze mu cyumba umwami yakoreyemo ibirori, Kayigire afite ubwoba bwinshi. Nuko umwami amubonye yuzura ubwizu asaba umugaragu we kumuha umwanya, umugaragu aragenda. Kayigire yubama imbere y'umwami kuko kureba umwami mu maso byari ikizira. Umwami yegereye Kayigire aramubwira ati Kayigire haguruka. Kayigire yubamye ijwi ryuzuye ubwoba ati nyagasani ni iki nakugomeyeho ngo ncibwe umutwe? Umwami ntiyamusubije ahubwo yaramuhagurukije aramureba mu maso. Kayigire yubitse umutwe nuko umwami ati ese burya niyo ubyutse uba uri mwiza? Kumva ijambo nk'iryo rivuzwe n'umwami byateye Kayigire kugwa igihumure yikubita hasi. Umugaragu w'umwami yinjira yihuse aje kureba icyo umwami abaye, asanga Kayigire arambaraye hasi. Umugaragu ahita abaza ati nyagasani ni iki kibaye? Umwami ahita avuga ati uyu mukobwa arasinziriye mutwara umusubizi iyo wamukuye. Umugaragu yateruye Kayigire amusubiza aho abandi baja baba baryamye. Nuko umugaragu agaruka kureba umwami. Umwami afata umugaragu ku rutugu aramubwira ati uriya mukobwa ujya umuhozaho ijisho ntuzatuma akomereka cyangwa ngo agire icyo abura. Ntagira agahinda nzabikubaza, nagira icyo aba umujinya wanjye wose nzawusuka kuri roho yawe. Umugaragu aramusubiza ati nzamurinda nyagasani. Nuko umwami asohoka aho umugaragu asigara yibaza ikibaye arashoberwa. Ibwami habera byinshi, bimwe bikaba ubwira ubukomeye ibindi bikagera kuri rubanda. Abagaragu b'umwami n'abaja b'umwamikazi nibo baba ari inkuru z'ibwami. Umunyarwanda ati nta kube byiri mu gicu, undi nawe ati nta bihanga bibiri mu nkoni imwe.
umwami na mihigo bari bagiye gutangira urugamba rwo kurwanira umutima wa Kayigire. Nyamara Kayigire we yarafite umusore wamutwaye umutima, yemereye urukundo rwe mu gihango gikomeye. Ijoro ryaragiye Kayigire arakanguka yibaza ko byamubayeho nijoro, yibwira ko yarari kurota. Abaja bariteguye Kayigire akomeza imirimo yo kwita ku gikomangoma, akigaburira ibya mu gitondo, arangije akijyana mu mihango y'ibwami ya mu gitondo. Umwamikazi amusaba umwanya ngo baganire. Kayigire arita basanga umwamikazi mu rukari rwe. Kayigire yinjiranye ubwitonzi nk'uko asanzwe. Umwamikazi yaramwakiriye amubaza amakuru y'ijoro. Kayigire amusubiza ko ari meza yirengagiza ibyo yita inzozi. Umwamikazi arakomeza ati mihigo yaje aho ibwami akurikiye wowe. Ni urukundo rwamuzanye aha, kuko ubusanzwe mihigo ntabwo akunda kuza hano. Nanjye byantunguye kumva afashe umwanzuro wo kuza hano. Byose yabikoze kubera agaciro aguha. Sinaguhatira kumukunda gusa umenye ko agukunda cyane. Kayigire yarateze amatwi umwamikazi umutima we wuzuye ubwoba, kuko yari azi ko yarose umwami yamukunze we yabyitaga inzozi kandi ari impamo. Umutima w'umwami wari uri gutigiswa n'ubwiza bwe. Umwamikazi yategereje kumva icyo Kayigire amubwira araheba, kuko Kayigire yari kure mu bitekerezo yibaza iby'ukuri ku nzozi ze. Umwamikazi yamubajije yoroheje ijwi amubaza ati se ufite ikihe kibazo, ko nta kintu uri kuvuga, ntabwo wishimiye musaza wanjye. Kayigire yavuye kure mu bitekerezo aramusubiza ati hoya nyagasani. Umwamikazi n'amatsiko menshi ati none wabaye iki? Umwamikazi ntiyari azi ko uwo mukobwa umwicaye imbere ari kwiba inkingi y'umutima we. Kayigire yamubwiye ko yagize inzozi mbi, akaba ariyo mpamvu atameze neza. Umwamikazi yaramuhumurije amubwira ko inzozi nziza ukwinshi ndetse zikazana amayobera atangaje. Kayigire yavuye aho ngaho ajya gukora indi mirimo umwamikazi yaramushinze. Mu gihe akiri kuyikora, mihigo yaturutse hirya amusanganira amusuhuza agira ati waramutse mukobwa wa nzonzi. Kayigire amusubiza amwenyura ati waramutse mutware. Mihigo yamwihanangirije amubwira ati hoya ntabwo ndi umutware, imbere y'ubwiza bwawe ndi umusore waciwe intege n'urumuri n'imboni z'amaso yawe. Ndi umusore woroheje, keretse niba ndaba umutware w'umutima wawe, aho ho ndemera kuba umutware. Kayigire yabuze ubwakora imirimo kubw'amagambo ya mihigo yari asize umunyu. Mihigo yaramwegereye amufata mu kiganza arakomeza ati shanguri mwiza ku buryo nta mutware cyangwa umwami waguhangara. Kayigire yamwiyatse buhoro buhoro afite isoni ku maso ye, aramubwira ati ndakwinginze reka nkora imirimo y'umwamikazi atarakara nuko akamenesha. Mihigo yamwenyuye ahumuriza ati humura uri mu gicucucucu cy'ububasha bwanjye, ngomba kukurinda, ahubwo reka ngufashe iyi mirimo yirangize vuba. Kayigire nta mahitamo yari afite uretse kwemera. Nuko Kayigire na Mihigo bakora imirimo bakananyuzamo bagakina, ku buryo iyo mirimo yarangiye Kayigire na Mihigo bamaze kuba inshuti. Imirimo yararangiye umwamikazi abonye uko Kayigire yabikoze biramushimisha cyane, nuko amugabira inka. Kayigire yarishimiye ndetse ashimira Mihigo wamufashije. Umugaragu w'umwami yakurikiraga hafi Kayigire. Nubwo Kayigire atarabizi, umwami yamuhozagaho ijisho. Igihe cyo gufata amafunguro ya sasita cyarageze, abandi bajya gufungura. Kayigire asigara ari gukina n'igikomangoma, nuko Mihigo hamusanga yitwaje inanga. Kayigire biramutungura aramubaza ati se uzi gukirigita inanga? Mihigo ntiyigeze amusubiza, ahubwo yamwicaye iruhande atangira gukirigita inanga aririmba ibihozo by'ababana. Igikomangoma kirasinzira, Kayigire nawe yari yatwawe. Mihigo asoza gukirigita inanga, igikomangoma kizihiwe ndetse na Kayigire yishimye cyane. Kayigire atuje n'ijwi ryuzuye ubwuzu ati urakoze. Mihigo amusubiza amwenyura ati urakoze gushima.
Umugaragu yagejeje inkuru ku mwami amubwira ko mihigo yazanywe ibwami no kubana na Kayigire. Inkuru nk'iyo ntabwo yashimishije umwami nuko akura yamanwa. Umwami atumiza kuri Kayigire ngo bagire icyo baganira. Kayigire yitabye umwami afite ubwoba bwinshi cyane. Ntararangiza kubwiraga kuri by'iyo nkomoko yacu, Gakuru yanciye mu ijambo avuga ati ndashonje. Nanjye byari uko nuko nari ndi kwiyumanganya. Ntaramusubiza naciwe mu ijambo no kumva ko akugi kari gafunze akazu tuboheyemo gafunguwe. Nuko umusore wuzuye uburakari mu ijwi rye aratubwira ko igihe cyacu cyo gucibwa urubanza kigeze. Ibyo kuba dushonje byahise byibagirana. Nuko umusore aradutwara tugeza mu bandi. Umutware w'abaseka batigiza duhagarara ducira urubanza agira ati nubwo muri abanzi bacu ntidushaka kwanduzisha ubutaka bwacu amaraso yanyu, gusa twasezeraniye ibisekuru byacu ko tuzabishimisha. Niyo mpamvu mugiye guhangana n'intare imwe yo iboshye ishyamba ryacu. Ibisekuru byacu birizihirwa n'ibibareba mukina n'iyo ntare. Abari aho bakomye amashyi barishima cyane. Sinari narigeze mbona intare ariko numvaga ibigwi byayo. Yari umwami w'ishyamba, inyamaswa idahangarwa n'igisimba icyo ari cyo cyose ndetse n'abantu. Badukuyeho imigozi batwoherereza muri iryo shyamba, bavuza impanda ihamagara intare. Gutontoma kw'iyo ntare kwatigishije amatwi yanjye bidasize umutima wanjye. Gakuru yarambwiye ati uyu munsi ntiturenga. Mbabajwe nuko ngiye ntamenye impamvu twangana kandi tuvindimwe. Nubwo intare utayibonaho ntiyabura kugukura umutima. Intare yavuye mu isenga ryayo abandi begera kureba, dusiga rwagati mu ishyamba njye na Gakuru ngo dukine imikino yo guhigana n'intare dushimisha ibisekuru byabo. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite, tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri Channel Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru Ibango ry'Ibanga, Urukundo Nyarukundo, Ikiguzi cy'Ikinyoma ndetse n'Ingororano y'Ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, Ikiguzi cy'Ikinyoma ndetse n'Ingororano y'Ubwishongozi. Nkubwira ngusaba ko urimo kumva inkuru, wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko inyuma ya byose kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriya ikihishe inyuma ya byose ni inkunga ubuduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.